Umukenke mwakabaho mwe. Ukinga hongera inyana ubwatsi, ukinga hongera inka mu zindi, ukinga. Tugiye kwakira umunyarwenya witwa Muhinde. Ladies and gentlemen, amashyi menshi cyane, twakire Muhinde. DJ. Mbona wewe wabibonye ute? Nari narabigize ibanga, none umvuyemo se, none ndahiraye nsuhuza, none umwuka abyara kwa Melissa. Comment ça va? Tie rukururana bayita gute mu gifaransa? Huh? Frank, rumuri rwari runyishe, mwuka byara hanko bimeze bite? Biranagana aha, umeze ute se? Ejo bundi nabonye ujya muri club. Bantu uzi kubyina kabisa. Bashyizemo zouk mbona urayibyinnye, amapiano mbona urayabyinnye, bashyizemo reggae mbona urasohotse. Wabuze umusatsi ukaraga iyo uzanga utize. Hamza yaranyanze ngo ntabwo njya niyogoshesha, ndenda kwisubiraho ufu aha ngaha. Ego komana, Linda waje mana we, ihangane uhaguruke umobere pe, nta kundi byajya. Huh? Eh. Ab'inyuma murabibonyera uretse kujya wapi ntagaruka asubiremo, ihangane nta kundi byagenda na kuri stage aya. Ariko kuki mushaka kumvikanisha ko ndi mugufi? Ah, nta kundi nahaguruka muhobereye b'inyuma babireba, ariko Ay, na n'ubu sindumva impamvu Zaba yagiye. Ah, uretse ababawusa ngo ntabwo babibonye. Bwa nyuma ni ukuri kw'Imana, none se nibwo ngo wonyega nari nkukumbuye. Ay, ay, ay. Telefone yanjye irasonnye. Alo? Ngo abarwayi bo muri CHK nabo ntabwo babibonye, ngo tugomba kugasubiramo rimwe. Ntabwo biba byo mumeze mutese. Naje kubona chéri umumetisi, ubu ngubu ndi guserebura, mubanze mubihe amashyi. Buriya abametisi ni sawa, abantu bavanze nta kintu batwaye. Muzanarebe couple nyine z'abantu bavanze, ubona ko ibintu byabo biba biri privé. Urumva? Dufate nk'urugero hano ababyeyi ba Bellingham. Mama we ni umuzungu, ni igice cy'umuzungu n'igice cy'umwirabura. Papa we ni igice cy'umunyamerika n'igice cy'umubirigi. Babyaye Bellingham utari ikomeye cyane. Turebe John Legend. Ninde uranyuriza se mwuka bya? Masize imvune. John Legend ni igice cy'umunyafurika n'umunyamerika. Umugore we ni igice cy'umuzungu n'umwirabura. Ariko na hano mu Rwanda barahari abasitari. Dufate urugero kuri Kenny Sol, umuhanzi wacu dukunda cyane. Afite couple nziza. Umugore we ni igice cy'umurundi n'igice cy'umunyarwanda. Kenny Sol ni igice. Twagira ngo mutegereje ikindi gice se, ni igice. Njyewe nanjye ndi igice cy'igice. Franco twigeze guserera arambwira ati we nshobora kugucamo kabiri, ndamubwira ati shaka ikindi, icyo ngicyo Imana yaragikoze. Ama-G The Black amubonye hariya inyuma. Ama-G buriya atarajya mu bintu byo gukora firigo, ajya kubijyamo yaraje arambwira ati Muhinde mbabarira ungire inama. Ibintu mbijyemo? Ndamubwira ati: "Bijyemo, nzagushyigikira, abakiriya bose ushaka nzabagushakira." Umuzungu w'inshuti yanjye yashize iminsi arampamagara, arambwira ati: "Nabuze ahantu nkoresha firigo, mbabarira undangire umuntu uzi gukora firigo neza, nanahakura firigo nziza, ndaguha amafaranga meza nawe mwishyura." Mpamagara Amaji, nawe ati: "Amaji, aya mafaranga ntabwo agomba kunshika, ushaka uburyo bwose umukomveka." Ndamujyana. Umuzungu ageze yarebye Amaji amushidikanyaho, arambwira ati: "Amaji, mbwira ikintu gishobora kunyumvisha ko firigo zawe zikonjesha." Amaji aramureba, arambwira ati: "Kuva natangira gukora firigo, umuziki wanjye warakonje." Nijoro naraye kwa Semuhungu bana. Oya, muhumure, nta cyabaye. Oya, Semuhungu twahuye, urabona ndi ikibogari, yandebye abura amahoro, arambwira ati: "Muhinde, mbabarira, mbabarira, jye nawe tugomba kuganira." Ndamubwira ati: "Se ko bafunze, saa 6 zigeze, turajya he?" Arambwira ati: "Ngwino iwanjye dusangire akantu." Ndamubwira ati: "Nareba nta kintu yantwara." Ngerayo, ajya muri firigo, akuramo agakoko, agashyira muri micro-onde, arakazana, agaterekaho, azana utuwayini, turanyweye, turariye. Saa 8 z'ijoro ngiye gutaha, imvura iba iraguye. Umutima ndavuga ni today. Semuhungu arambwira ati: "Muhinde, ntago wataha, imvura iraguye, sinatuma unyagirwa. Ati ahangaha wakwirarira." Ndavuga ati: "Semuhungu afite inzu nini, ntajyamo." Ahita ashyiramo akantu kabi cyane, ngo ufite igitanda kinini, ngo twese twakwiraho. Umutima ndavuga ni today is the day. Ndavuga ati: "Ariko naribi, ndi umujama, ndi umusore, nta kintu yantwara." Ndaryama ku buriri, ndasinzira. Mu masaha 10 z'ijoro numva ukuboko kuri kumanuka kunkora ku nda. Ndavuga ni today. Nirema agatima, ndabana, ariko Semuhungu yambwiye ko ari umunyamideli, ubona ari kurota ari mu kazi, akaba ari kumfata ibipimo. Mu gihe nyiri gutekereza gutyo, akaboko ke kaba karamanutse, kaba kamfatiye kuri boro, okay, ku kaboro. Ndavuga ni today. Ndabona ni Semuhungu, ni umusore, yankubita, ntago nasakuza. Ndabona ni Semuhungu andusha imbaraga, ntago najya kurwana nawe. Mvumbura système ya danger, nahise mpindukira gake gake, mpita ndyama nubitse inda, ndabana fresh. Ahita akubita agatwenge, arambwira ngo: "Urakoze." Nanjye mbitekerejeho neza, nsanga narinze igice kitari cyo. Ibyakurikiyeho ntabyo mbabwira, ariko natanye iPhone yo. Nakundana n'umuntu ubyibushye? Messi nawe ubaje icyo kibazo, ariko abantu babaye bate? Njyewe n'umuntu ubyibushye, reba aka gataye, reba ukuntu njyewe nkunda taille nka ziriya za Linda. Merci, iyi stage ifite assurance? Oya, uretse urambwiye. Wakundana n'umuntu ubyibushye? Umuntu ubyibushye ntabwo bibaho. Njyewe ntabwo nshobora guku. Ntabwo. Ntabwo wakundana n'umuntu ubyibushye? Ko numva nangiye kubyibuha, numva baho. Wakundana n'umuntu ubyibushye? Kurara n'umuntu ubyibushye byaterwa. Hariya ufite ibiro bingahe ubundi? 120. Utwo ni dukeya, umuntu yatubyimba na. Ay, ay, ay. Ah. Eh? Ariko ubundi Linda, haguruka, abandi bana bajya kubyibuha mureba ye. Mwabonye mugiye murya mwabiki ngo indyo yuzuye, indyo yuzuye, ibyo bintu ninde wabibabeshya? Nguterure se? Umva nkubwire Melissa, njyewe no kuva kera, nkubwije ukuri, ntabwo najyaga nywera mu gikombe, nakoreshaga ingunguru. Abakinga hongera inyana ubwatsi, abakinga hongera inka mu zindi.